Bandimwe nkunda Yezu Kristo akuzwe. Nongeye nagarutse kugira ngo twibukiranye ibyiza by'ukwemera kwacu. Ubushize twari twabereye hamwe amabukiro ya Rozari ntagatifu y'ibyishimo ndetse n'ayishavu. Uyu munsi rero nagarutse kugira ngo dukomeze iyo nzira ituganisha ku mubyeyi Bikira Mariya muri uku kwezi kwamweguriwe. Uyu munsi rero turibukiranya amibukiro y'urumuri ndetse n'amibukiro y'ikuzo. Nkuko turabizi turabanza tukavuga amasengesho y'intangiriro hano murayibuka, hanyuma twayarangiza tukinjira mu mibukiro. Turabanza tukavuga iyibukiro ryarangira tukaceceka gatoya tuzirikana, hanyuma twarirangiza tukavuga dawe uri mu ijuru, ariko twabanje no gusaba ingabire bijyanye cyangwa ituri ku mutima twifuza kurusha izindi. Iyo ibyo birangiye dukurikizaho ndakuramutsa Mariya 10 zirangizwa nawe ubaho Imana Data, hanyuma hagati y'ibukiro n'irindi tuvuga rya sengesho ry'Ifatima rya Yezu wacu. Ntabwo ibyo byose tubisubiramo, gusa nifuzaga mbere kubanza nkashimira imiryango yo muri Normandia mu Bufaransa yambwiye ko yarebereye hamwe izi video, ndetse n'undi muryango wo muri Norvege nawo wanyandikiye umbwira ko izi video zatumye bakomera muri iyi gahunda yo kwegera Imana banyuze ku mubyeyi Bikira Mariya muri uku kwezi kwamweguriwe, ndetse n'abandi bose bari mu Rwanda mwese mwanyandikiye munshimira kandi munsaba munshishikariza gukomeza. Ndabashimiye kandi mbizeje inkunga y'isengesho. Uyu munsi rero nagira ngo turebere hamwe amibukiro y'urumuri ndetse n'amibukiro y'ikuzo. Ibukiro rya mbere rero, mu mibukiro y'urumuri, Yezu abatirizwa muri Yorodani, dusaba Imana gukomera ku masezerano ya batisimu. Ibukiro rya kabiri, Yezu yerekana ububasha bwe mu bukwe bw'Ikana, dusaba inema yo kubaho mu budahemuka. Ibukiro rya gatatu, Yezu atangaza ingoma y'Imana, dusaba inema yo kugarukira Imana. Ibukiro rya kane, Yezu yihingirira ukundi, dusaba inema yo kumurangamira no kumwizera. Ibukiro rya gatanu, Yezu arimo Ukarisitiya, dusaba inema yo kumuhabwa neza. Ayo mibukiro ntago aramara imyaka myinshi nka dusanzwe tuzi, kuko yashyizweho na Papa Yohani Paulo wa kabiri, ni umutagatifu yayoboye kiliziya imyaka myinshi. Urukundo yari afitiye umubyeyi Bikira Mariya nirwo rwamuteye nyine kongeraho ayo mibukiro kugira ngo kiliziya ikomeze yiyambaze nyine umubyeyi Bikira Mariya. Andi mibukiro rero ngira ngo twibukiranye nta mibukiro y'ikuzo. Yezu azuka, dusaba inema gutunganya Imana. Ibukiro rya kabiri, Yezu asubira mu ijuru, dusaba inema kwifuza kuzajya mu ijuru. Ibukiro rya gatatu, Roho Mutagatifu aza mu mutima y'intumwa, dusaba inema gukomera mu by'Imana. Ibukiro rya kane, Bikira Mariya akajyanwa mu ijuru, dusaba inema gupfa neza. Ibukiro rya gatanu, Bikira Mariya yimakazwa, dusaba inema yo kumwizera. Nagira ngo rero dusoreze ku bintu bitatu twigishwa na Mutagatifu Ludovico Maria w'i Montfort, kuko nawe yakundaga umubyeyi Bikira Mariya. Yaribajije ati ese ni ubuhe buryo bwiza nakoresha kugira ngo mvuge ishapure mbikuye ku mutima? We yatanze inama yo kuvuga ishapure umuntu apfukamye, ariko akanongera ati icyangombwa ntabwo ari ugupfukama, ahubwo icyangombwa ni ukureba uburyo bukunogeye wowe mu mutima wawe kugira ngo ishapure uvuga uyivuge bivuye ku mutima. Inama ya kabiri tubukura kuri uwo mutagatifu ni uko abantu bari bazaga ese ni intungane zivuga ishapure gusa? Oya, ahubwo ishapure ivugwa n'abantu bose, ab'indakemwa kugira ngo bagume muri ubwo budakemwa ndetse no muri ubwo butungane, n'abanyabyaha basaba umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo bahinduke, kuko niyo nasenga akarijana ariko ntahindutse ku mutima nta kintu byaba bimariye. Nicyo gituma rero tugomba gusenga tusaba umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ishapure tuvuga idufashe guhinduka, naho ubundi kwaba ari ukwanduza imyenda y'imitagatifu, aho kugira ngo tumuhunde rozari nziza zinyuze kuri za ndakuramutsa Mariya tumutura. Inama ya gatatu rero dukora kuri umutagatifu Ludovico Maria w'i Montfort ni uguhabwa penitensiya neza.
hari abakobwa babiri bagiye kubera ko baravukanaga ariko ntabwo babanaga neza, ubwo bajya guhabwa penetensiya. Ubwo umupadiri wabahaye penetensiya arababwira ati mugende hanyuma muzajye muvuga ishapure umwaka wose, mwumva umwaka wose. Umwe yarabivuze, umwaka wose urarangira abikuye ku mutima, hanyuma Bikira Mariya aramubonekera yishimye cyane aherekejwe na mutagatifu Anyesi hamwe na Gatarina w'Isiyena. Hanyuma abonekera umuvandimwe kubera ko yayivuze nyine bya nyirarureshwa, amubonekera ababaye kandi imyenda ye isa nabi, niko kumubwira ati mwana wanjye reba ukuntu wagize imyenda, reba ukuntu wangize. Nicyo gituma rero iyo duhawe penetensiya tuyihabwa neza kandi tukibuka no gutanga icyo kiru, kuko iyo tugitanze bishimisha Bikira Mariya kandi bigatuma nawe atuma tugira ibyishimo muri twebwe. Uwo mukobwa rero nawe yasubiye kwa padiri yababaye cyane, aramubwira ngo Bikira Mariya rwose yasuye ariko ababaye ngo kubera ko navuze ishapure nabi. Noneho padiri aramubwira noneho genda usubiremo ikiru ariko noneho ubivuge ubikuye ku mutima. Asubiramo ishapure, umwaka wose urarangira. Hanyuma Bikira Mariya arangije uwo mwaka, Bikira Mariya aramubonekera ari kumwe na mutagatifu Anyesi na mutagatifu Gatarina. Noneho aravuga mwana wanjye warakoze. Ubwo rero abo bakobwa babiri bavaga inda imwe barongeye bunga ubumwe kuko bari babaye kuko abana ba Bikira Mariya. Umwana wa Bikira Mariya rero arahinduka kandi amayobera matagatifu agatuma ahinduka neza. Murakoze.